kwiteza imbere umupira twa tugikomeza ku gana kuri za transfer AXEL umwe muri barutayizamu witezwe mu kipe ya Rayon Sports ngo arimo mu mikino muri Kosafa Salsa uyu mugabo abantu bagiye bamugarukaho cyane akaba ari uwitwa Kelvin Kapumbu akaba ku munsi wejo nyine yaranagaragaye mu mukino wahuzaga Marawi na Zambia Marawi batsinda igitego kimwe ku busa uyu muvandimwe rero akaba ari na kapiteni w'ikipe ya Azesco nkuko twabivugaga jo yabanjemo birumvikana n'umusore rero ushobora gucimbira Kelvin Kapamba Kapumbu baratandukanye ne uyu ni Kelvin Kapumbu kabiri uvuga bivugwa rero ko Wazesco hari babiri rero hari Kelvin Mubanga Kapamba akaba na Kelvin Kapumbu uyu Kapumbu ngo ninawe kapiteni ninawe kapiteni wabo yanatwaye rero icyo bita Wazesco United Player of the Year award mu birori rero biheruka kuba rwose hariya Indora muri Zambia bikaba bivugwa yuko rwose nawe ategerejwe I Kigali Rayon Sports aramuganirije kurero bavugaga ko APR hari umukinyi tegereje nyine ko banza agasoza imatch ya Zambia na Malawi ariko baracyari haracyari kare baracyari mu matsinda ya Kosafa ariko nawe agomba kuza hanyuma rero ubwo muri Rayon twagiye mwabonye se tukiri muri Rayon AXEL mwabonye ko basinya ndi masezerano batangaje muri kitondo na Kwesa Collection ni Uruganda eh aya muri kitondo yego Kwesa Collection ngo bazabajya bahe imyenda casual donc relax twa du training babare mu mpira ligani yambaye Kwesa Kwesa Collection rero za visit Rwanda hano baje kwambika Rayon Sports rero utwo du casual du training imyenda ya warm up tuno nyine mutwo nyine you know after kind of twiza cyane afite na batiriyo nziza vraiment na nabo bagira fresh bagira fresh bazaza nibicara hangaha nabo tubahamariza nabo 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 mukeneye gutuma njya bisigacika ko sigaye nkuranda kana bajye bavuga ngo try me mungerageresha duke twaye ngerageresha tugerageresha duke rambiza amaguru yawe magufi nanjye ndambiza ibiguru byanjye birebire ureba aho ngugeza kuri rinje bari ayo gasa 40 ingahe mu gihugu hose radio yumvikana kurusha izindi ubwo se 16:06 bro 16:06 muri ukango ugenekereje undi endi radio twari dufite mu mona endi radio ipima ni nka duta ugeranyije buri buri kare twari dufite mu mona Yesu Kristo ni umubyana hindu cyane muri kata umuntu ufite meteri nini cyane mu zindi radio nebyiri hanyuma buriya ari amasezerano ya RGL ku munsi wejo ya Rayon Sports burya zira miliyoni 60 batanze ku ikubitiro buriya ngo na amafaranga agomba kubafasha mu kwishyura aba bakinnyi witwa ngo Edingoye na Ifaso babaye babahaye 60 ariko deal yose ngo ni miliyoni 108 Edingoye ni umukinnyi w'umukongomani ubu ngubu yakinaga muri Wolkita City yo muri Ethiopia ikeneye makipe nka za Sumuha ikeneye muri za Vita Club ni rutahizamu Edingoye hanyuma Ifaso AXEL yaravuze Edingoye muramwibuka Jonathan ifunga Ifaso Jonathan ifunga Ifaso we yakinye muri Difa Hassan El Jadida yo muri Maroc na none ubu bamutije basubiye muri ekipe yabo muri Congo nawe ni umukongomani bakina 10 ndoka ngo nabo barashaka nimero 9 na nimero 10 Edi Rayon Sports ishaka kugira ngo neka ari umukinnyi ukomeye ni umukinnyi washatswe mu gihe cyashize n'ikipe ya Orlando Pirates afite imyaka 29 Edingoye yavuze muri 93 yakenaga muri Orlando Pirates n'urwo seritikire zarandi cyane ashakwa n'ikipe ya Orlando Pirates yo muri Afrika y'Epfo so Rayon Sports rero kuri aba bakinnyi b'abakongomani bajya banayihira agira mwene agira undi witwa Edingoye bitira mwa gukina basketball ariko we yitwa Edingoye
emomo anywe nyine ndiwe emomo no mutakonya ni cyana cyangwa muri 2093 akaba yakinaga muri Urkite City uyu mwataka Rayon Sports giye kuzana ngo niba bataka biturira muri box bagakambika abo bita box poacher ariko ngo baricara cyari imbere y'izamu kubari bazi umwataka muri Rayon Sports mwatunze witwa Gajire uri mwengu kubaza bataka bitwaga ba Filippo Inzaghi kubaza bataka bitwaga ba Rudi Van Nistelrooy ba Dimitar Berbatov kubazi ba Dimitar Berbatov mano uyu mutipe akire wango bari fo kubigeza imbere y'izamu ngo yitavundereza ibi byo badafanse ngo pera guzi gihanyazwa wango yibera muri box ngavuga ati mugakandagiza hano muri box ni hatuye ji abayikambikira muri box ngaba yandibagiye ngo kina muri metro 25 uvuye hano garije ngo ntaje zirenga ngo yigeze muri box kidogo fundereza mo nk'inchiye murera ngira muherezo bita Jonathan Ifaso ifunga amuji nyuma ajya mufungira tuna muherezo gakike gakike Jonathan, Rayonsport kugira ngo irangize transfer z'abantu bakinye ariko deal yose ngo ni miliyoni 108 buryo 108 iri ya RJ iri ya company ya security zaba ariko kwikubitiro baba bahaye zino kugira ngo bibafashe muri transfer hanyuma rero tukiri muri Rayoni akaba ari uwitwa hanyuma uwitwa Youseff Rab hagati y'ejo kwa gatandatu no ku cyumweru azaba seseka i Kigali Youseff Rab ari nyuma gato ya ngoye noneho icyumweru gitaha nibwo noneho staff technique hagati yo kwa kabiri no kwa gatatu nibwo technical staff ya Rayonsport nayo izashyirwa hanze hagati yo kwa kabiri no kwa gatatu icyumweru gitaha hanyuma uyu munsi rero nibwo baza gukora inama rwose y'abayobozi igatangaza gahunda zose zirebana na Rayon Day ndetse n'amakipe yose azaza Rayon Day zaba kuri 15 kwa 8 Rayon Day twabwiye ko zabirimo ibintu bitatu Rayon Festival Rayon Night na Rayon Day ndi bitatu zabirimo azabanza ama festival akurikireho icyo twavuga nka night club hanyuma azajya kubyina ba ubundi abe n'umupira hanyuma irindi zina ryavuzwa naryo tukishakisha tureba neza ngira ngo rigani na Lorenzo ne sinzi nabaregeza kuregarukaho umusaro witwa Charles Bale ubwambere mwumvise Charles Bale ni umugande akaba akina muri equipe Sports Club Villa urumva ari mu babaye ba rutayizamu batsinze byinshi nyuma y'uwitwa Kayiwa mwanamubonye muri biriya bihembo tugaruka mu kanya wa Express Charles Bale nawe yabaye top scorer wa kabiri muri shampiyona ya Uganda muri isezo yatsinze ibitego 11 Sport Club Villa Charles Bale niyo wa kabiri uyu nawe ariho aravugwa ko agomba gusesekara Kigali uyu ndamubona urumva rero uramubona nguyu ndamubona ikintu rero mubonye gukora cyiza abantu mubyumva akina na Milton Caris no mushero sa neza cyane ugaragara nka Milton Caris se susu anuza safari pass ari muri Villa ende oya muri Villa Oya, you know Avira. Karisa no Vipers, you know Avira. No Sports Club Villa. Sports Club Villa. Charles Bale. No mushano sane nza cyabona kwa kiri muto. Ah, simuyu, ne babambara ima cement. Ni ndere ho Villa. Eh. Nguyu ndamubona hano. Sports Club Villa ikipe mateka cyane. Niyo bita mukwano gwa banji. Niyo Rayon Sports yo muri Uganda. Villa. Bako yo yafurwaga rwose n'abanyarwanda benshi babaga i Bugande. Niyo cyane Express ifite abafana benshi muri Uganda. Villa. Baba yita mukwano gwabanje niyo mukwano gwabanje ni express ni express ni gira bafana be ni gira bafana be ni express na fana ngoga n'abanyarwanda sibyo ndazitrangiye express na nanjye nanjye sijazinchaka ariko bafana benshi ni express ariko nizo kipe nyine zikunzwe cyane Uganda Charles after times is umwataka mwiza ari umutse cyane rwose akurumva ko re soko rya Uganda irimo irari hahamo neza nibikuyemo umuzamu mwiza muri shampiyona ya Uganda kuko yarabihembeye twabihereye muri update tamani ikashobora kubona umwataka wa kabiri watsinze ibitego byinshi muri shampiyona ya Uganda my friend
Nagari kipe yabarimbi kandi hari abantu nuko twishyiramo ngabanyarwanda ngo biki kasefu buri mufite kuri gatandatu erwa batadoranga tuvuga nabo ibyo bakina na basefu nago baba bari munsi yabyo cyane ibyo bakasemiro bakina basefu barabikina cyane bivuga ngo usize kumunzani zombi ziri kwibaka neza ahantu ntarabona reyo wenda iri gushyira imbaraga wenda aperi yamaze gushyiramo imbaraga nyinshi cyane enda ni mukijanye no kugarira kuko urabona ko reyo yaratuje abakinnyi yari ifite yarabagumanye sinzi hari ibintu AXEL yagarutse ejo bundi bya manzi ndetse na natsieri ariko buriya Rayon Sports byari kenemo indipio muri central defense kugira ngo mitima na rwatubyaye babone undi muntu muzima ubasunika hanyuma competition muri central defense ubundi Rayon Sports kuko ifite umuzamu ikaba ifite defense urabona kuri gatatu niba hakima azazamo ejo noze numva mubigarukaho naganije urubara kompeta iburyo mu cyo Didier Junior na Serumogo harimo akantu ko gusunikana ariko Serumogo n'ushabana so mutima wa defense ni ubona ko bakeneye undi mukinnyi wa danger ukaze ufite profile nini kugira ngo mitima na rwatubyeye abantu umuntu bapusa safe naboneka muri mediane hakaba hari na uyu musore w'umunyanigeria Osario Olise bambirizi baracyarimo sibyo Rayon Sports bivuga yuko nyine ikeneye mu mediateur koze tubivuga ni meri 10 uzagisunika ibipira twavuze ibya ba Youseff Rab n'abandi bantu vumbu nabo baraho ngaho bashobora kongera you never know mu gihe tuvuga ibyo byose Rayon Sports iramutse ibonye urutayizamu ifite wajera ku ruhande na ba iraguha kuko na peri mwibuke izaba ifitemo abanyarwanda batanu twayipanze kontre ku banyamahanga batandatu ubwo rero iyo reyo ifitemo abanyarwanda ba safe ikajyamo bayiraguha erega bayiraguha ni nk'aba barafinda nabo n'abakinnyi beza na gabe my friend ayo makipe yombi abare kibri abare hari ukuntu bagize ubwoba ngo apeli yamaze kuzana abakinnyi ariko namwe mushaka ni beza kibazo nuko bageza ni hari abandi bakinnyi babiri Rayon Sports yo gushaka aba kongomani kandi bivugwa ko bano ba kongomani ubundi ari ruvumbu ngure kugira inama Rayon Sports agenda abarangira abakinnyi hari no mukinnyi sinzi izina niba twara rigarutseho witwa Lompala Bokamba Elizana yarakoze muri rero urumva yararirimbwe urumva ko yongye akagaruka Lompala arongera mbala Lompala Bokamba mongo arabanonga ngo rukagura kabiri mazina ruko ageze utaya kabiri ziri muri rara kuri je wakora iki mbala Lompala Bokamba mongo Zai spia bien ndenge akali. Orema harizi na wasizi. Wan huse wa. Wizije yesemo. Yinu wa rupopo. Yinu wa rupopo. Itwa kipe mongo Lompala Bokamba. Mazina kana. Ero. Wawura anga wanda kabisa na kabisa nilo. Ili ni nuru kwa vitani ya shota ni kabisa. Ah maestro. Uyu nguye yaravuzwe cyane na kobe. Ariko ko yongera garuka mwabantu umwe. I'm going to go to the house. Oya, oya,